no mu mwijima ndareba umuco kubimenya nibwo buzima we no mu mwijima ndareba umuco we kubimenya nibwo buzima we kumamanda ruririmba nijoro amarira aratemba rumarugoba rutuma ndirimba kubimenya nibwo buzima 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 no mu mwijima ndareba umuco kubimenya amahoro yakuzura isi umwami Yesu ategetse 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 rutemba kama simeza umutima umye kumanywa daruririmba nijoro amarira aratemba rumarugoba rutuma ndirimba kubimenya nibwo buzima no mu mwijima dore
kumanywa daruririmba nijoro amarira aratemba rumarugoba rutuma ndirimba kubimenya nibwo buzima no mu mwijima ndareba umuco kubimenya nibwo buzima we no mu mwijima ndareba umuco we kubimenya nibwo buzima we kumanywa ruririmba nijoro amarira aratemba rumarugoba rutuma ndirimba kubimenya nibwo buzima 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 no mu mwijima ndareba umuco kubimenya nibwo buzima mbega amahoro yakuzuriye isi umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse mbega amahoro yakuzuriye isi umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse mbega amahoro yakuzuriye isi umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse umwami Yesu ategetse Moses Sanguino.
Moses yacuranze ibintu byinshi ntiyadufatisha kandi ntiyareka. Sema haleluya. None garegera namwe muri kuri podium kandi gasigaye twebwe turashaje ibintu by'imace ayaye twebwe dukora turakina mace y'ijuru twaratsinze. Sema haleluya. Turabagabo tikitarama none ga tugiye gutama minota miki tari myinshi kandi turenze la minota 10 sigaye. Hanyuma ku cyumweru tuzotaramira kuri Agape twese. Tumwoko muri Imana maje kuri Agape. Jean zo haba kuva mu gatondo ngeze ni mugoroba kubera ko anije coordinateur. Hanyuma irindi tangazo kuwa kabiri tuzorara hano apana hano dufite tuzorara atari hano dufite inama nijoro tuzobokinga kuri Susedinire cyangwa handi tukora inama nziza tuzobisabira urusa tukora akanama kacu ka komite kize kiyumbe mwiteguriza abari inama nziza itegura ibintu byiza zabije imbere kakurya bavuze ngo wanga inama nuko. Sema haleluya. Nuko uko niko byateguwe komeza mwitegure ari amakuru azobabwira menshi. Twakoze urugendo rwizi Kavumu nukuvuga ngo turi muri tuya kuzunguruka mantene yose. Rero komeza tusabira ku Mana kurya bavuze baravuga ngo bamusabire nango musabira coordinateur none gatuge gutara amasasa. Sema haleluya. Cyanyuma nuko twese twogira ubumwe umuntu wese umuyumbi ninga ndabasabye tuzoje kuri Agape. Kindi cyanyuma tugume twitegura ubukwe bwa mwene data Boneri. Murabizi ko ari muri twebwe iminsi yageze tugeze ku munota wanyuma nukuvuga ngo nubona tukugeza ngo duwaze faranga uzazidushitseho kugira ngo Boneri ni inkingi n'umushumba n'umuanjirishi wa kano gatatu. Rero dukwiriye kumwitaho kugira ngo ibintu bizagende neza. Sema amen. None gacuranga papa kundarangije nta kindi uko nibi birarangiye dushime mushitsi wacu Mana umeze umugisha turi kumwe tutaye kare aruza twadutunganya kugira ngo tuza gushitsa mu icumbi neza. Witonze zo ntebe n'izumushumba komeza kuganirize aragufata neza. Curanga papa kandi mutsamu ya farime tugagutara amasasa. Papa, Samura Kib.
mwanya mushire hano kugira ngo dutarame neza hanyuma sokuru bukuru umpaze cyo kirato cyawe hari papa ngiye gushogora mukanya ariko ndafashwe Patri gandura kundu gitunganya bantu basana imitwaro bashira hano ntawumenye mu isaha y'Imana niyi ngiyi ko turagwanye n'umwanya Moses shuranga papa uko nyine okagira inkawe ariko Moses ba Mana ugomba gusha papa
twe gusanga no mitwaro kugira ngo dukomeze aya masani buke buke kandi tukabugana ku musozo. Samana haleluya. Mukamerewe yatashe yagi kabantu bazata amateraniro Imana igasigara ivuga bagi nta kundi. Sama haleluya. Haleluya. Nanone ikamutunganya byose Yusufu turamwiyegereje yaragize urugendo aje Gisenyi kuduserukira kabanya Burundi yaragiye Gisenyi mu giterane. Niwo muntu ufite uburenganzira bwo kugera iriya turagushimiye muramo gabandi Imana kugire neza. Kuvuga ngo wagize neza Imana ikomeze kugire neza. Kuba dufite umugaragu nk'uyu duserukira zina ry'Imana irabwo cyubahiro. Amen. Tugwaye kaze sinzi kundu kaduciyemo ariko tugwaye kaze.